何？ Ariko se muvandi, ko mbona buri gihe uba wandakariye, njye nawe n'ubundi dupfa iki? Ntabwo nkiyemo niyumvisha ukuntu abantu b'abavandimwe babiri barakarirana bigeze aho ngaho. Wabuzwa n'iki se kuvuga ubusa n'ibintu uba wakoze? Ugatinyuka ukanavuga amagambo meza atyo ngo mba narakaye. Nabuzwa n'iki se kurakara? Wari wowe ntabwo warakara. Ibintu uba wankoreye byatuma nishima. None se gato, utaretse kumbeshyera koko, njye nawe hari ikibazo kiba kiri hagati yacu, cyangwa hari ibyo uba witekerereje ukumva ko ari byo mba nakoze, warangiza ukaza ubishyira ku mutwe? Umva mwangiye, ntukazajya unyegera nk'umwana mwiza. Niba turi hariya ugakora ibintu bimeze kuriya, nitujya tugera n'aha ngaha ujye ukora ibyo ngibyo. Uzajya unyegera nk'umwana mwiza ngo nta kintu uba wakoze. None se njye ndi kukubeshyera? Ariko ye, njye rwose ntabwo nzi kujya impaka nawe. Nzi ko buri gihe abana batoya muzi kugira défaut mu mitwe yanyu. Njye kuba nzi ko nta kintu mba nagukoreye, ibyo uba watekereje rero bikakubabaza, ujye wihangana, njye nta kintu napfa nawe, sibyo muvandimwe? You think say you dey wise? You are a mumu man. Eee, ntacyo bitwaye niba ntacyo wapfa nanjye. Rero uzashaka uburyo ubikemura kubera ko birambangamira cyane. Uzajya ubona nkwihoreye ukagira ngo ni uko nashoboye kubikubwira, ahubwo mba ndi kugira ngo utaza kurakazwa n'ubusa. Ariko ntakumirwa, buriya sinarakazwa n'ubusa. Umwana nkawe koko yandakaza? Ubwo naba ndi umuntu, naba afite ikihe cyerekezo? Rwose ibyo wavuga byose we ntabwo byandakaza, ujye wivugira, sibyo akabebe? Umva nawe, ntushake kunsuzugura ngo ndi akabebe. Akabebe ni wowe. Ubona ngewe sinonka cyangwa se bakankorera ibindi byose bakorera abana? Ngewe ntabwo ndi umwana, ngewe ndi umuntu mukuru. Utazongera ngewe no kubivugana tugahita turwana nubwo turi abavandimwe. Ariko se gato, watewe n'ibyawe kugira ubyuke uvuga amagambo ateye atyo? Niba hari ikibazo ufite, kimbwire turebe uburyo tugikemura, tukareka gukomeza kwizima mu magambo duca ku ruhande no hirya. Aha ubundi ndakuzi, naho ntakikubwira ntacyo wakemura kubera ko nawe mba nzi ko uri kubihatanira. Nope. Ubwo se muri make ushaka kuvuga iki? Njye nawe hari ibintu twahatanira? Siko ngewe numiwe bose, urakana ngomba kukureka ukisanzura uko ubishaka, ntabwo najya mu macompétition nawe. Sawa, niba tutajya mu macompétition, uraza kubyemera saa 6 mama ibiryo abigejeje ku meza.